ufite abashyitsi n'andi baturutse muri RRP please n'urugaga nyarwanda rw'abafite virus itera sida ubu ngubu bari kwiziza imyaka yabo 20 ubwo rugaga rubayeho hari byinshi byagezweho hari byinshi ruri kwishimira ndetse ubu ngubu ngo bigeze no ku rwego rumeze neza bamwita Jean Baptiste niwe turi kumwe nk'umukozi wa RRP please uyu munsi ari kumwe na Divine ni brand ambassador cyangwa umwe mu representative wabo nawe turamufite hano muri take off ariko tubakire ubundi tuganire tumenye ukuntu anniversaire iteguye tumenye byinshi kuri iyo gahunda turabakiriye murakoze cyane ikaze Baptiste murakoze cyane amazina nayavuze nabi oya wenda nuko wavuze rimwe ariko nitwa Jean Baptiste twizeye imana nkaba ndi umukozi w'urubaga nyarwanda rw'abafite virus itera sida RRP plus plus Jean Baptiste urakoze cyane Divi imachance umeze neza cyane wambaye neza you looking so smart no nakunze ukuntu washyize rinete ku mutwe griffe kiti na griffe njya mbona namuyango ari kumusanga hano nuko yarwayemo gakeya nawe ajya nyambara na rinete aho bikandenga ariko nawe umeze neza Jean Baptiste turakwakiriye twizeye imana Jean Baptiste nawe wambaye neza by the way murakoze cyane hano ubundi tureba ibintu byose nicyo bita drip cyangwa icyangwe ku bajene kirakunda cyane icyangwe turakizi cyane tukiba muri secondaire tukiba muri secondaire twajyaga duhanagura inkweto by the way nako nyine nahangaye kameze neza iyo bahita ishyushya ndagira ngo ubwire abanyarwanda wenda turaza guhera kuri Jean Baptiste abwire abanyarwanda RRP please ubundi ni iki yego nabikomojeho ariko ntago nabivuze neza ku buryo burambuye wabasobanurira RRP please ni urugaga nyarwanda rw'abafite virus itera sida mu magambo arambuye y'ikinyarwanda ariko mu magambo y'igifaransa ni les Rwandais des personnes vivant avec le VIH sida mu cyongereza ni Rwanda Network of People Living with HIV n'umuryango cyangwa se urugaga rwatangiye 2003 rutangijwe n'abafite virus itera sida bishyize hamwe barihuza bakora urugaga rwo kugira ngo babone platform bahurira mu cyangwa se aho bahurira yaba ubwabo bakihumuriza bagahumurizanya cyane ko muri ibyo bihe byari bikomeye barangije bavuga bati reka twihuze ari bibumbi mu mashyirahamwe agera ku 175 mu gihugu hose yego ayo mashyirahamwe niyo yihuje akora urugaga nyarwanda rw'abafite virus itera sida kuri icyo gihe kubera kato nihezwa byari byinshi cyane ababaga bafite virus itera sida ariko noneho bageze ku kigero cyo kurwara sida bitakiri kuba ufite virus itera sida nka HIV ahubwo byageze ku ndwara nka sida abo ngabo uwagiraga ibyaga gapfa kubera kato ntiyabonaga umushyingura ntiyabonaga umwitaho noneho bo rero bakora ayo mashyirahamwe yo kugira ngo barebe ko bajya bashyingurana hagati yabo kuri icyo gihe kubera ko byari bikomeye ubu ngubu rero urugaga nyarwanda rw'abafite virus itera sida ni urugaga rumaze gukomera ibikorwa byarwo turimo turizihiza imyaka 20 rumaze rushinzwe hakozwe byinshi mu gukumira kato nihezwa n'ihohoterwa hakozwe byinshi mu kurwanya cyangwa se gukumira ubwandu bushya bwa virus itera sida turaza kubigarukaho ndetse n'abafite virus itera sida ubu ngubu barabona imiti nta kibazo leta y'u Rwanda yaradufashije n'abafite virus itera sida nabo ijwi ryabo rijya imbere bituma ubu ngubu tuvuga ngo dufite byinshi byo kwishimira ariyo mpamvu twaje muri takeover kugira ngo twishimane n'abakunzi ba takeover bose ni ukuri kw'Imana urakoze cyane ngira ngo umuntu ukurikiye takeover muri iki gicamunsi hari ikintu uri bumenyere ahangaha wenda cyagufasha mu buzima bwawe haba mu kwirinda sida cyangwa mu kwirinda virus itera sida ariko wamugane reka mpite njya kuri Divine Divine kuba uri nka brand ambassador kwanza ubihakaye gaciro uregerezaho ka mikoro mbiha agaciro gakomeye cyane kuko byaramfashije mu buzima byaramfashije cyane RRP please ni nk'ibihe bintu nka 2 uyu munsi uyiratira uvuga ati mu buzima yangije ibintu mvuga nibya ubungubu nyine nishimira cyane kuko ubungubu nanjye mfite YouTube nkoreraho ikwinjiriza
uri mu boss kugitiki oya turafatanyije n'abandi bagenzi banje ko tura abakobwa nyine abategarugori abajeni tugera muri 16 nyine dukora kuri izo mbuga zacu hari minimum change nyegereza ka mikoro cyane kugira ngo ugakore ubuzima bwibanga urumva rero icyo ni cyane nishimira cyane no kubanje zanga ndashimira cyane kubanyire ndi umukobwa ushima imana ngo urumva urabyumva na dra ufite ubuzima urahumeka wow Benambere nyirungo rumva umuntu abanza agashima Imana ibindi bigakurikiraho ibindi bikahita bikurikiraho nyuma nyuma yo kumenya LLP please gahunda yabo nziza tumenye ko byibuze iyo myaka 20 hari ibyo mwagezeho munishimira ariko tubwire insanganyamatsiko kuri uyu munsi wo kwizihiza imyaka 20 iragiriti ijwi rya buri wese ni ingenzi ijwi rya buri wese ni ingenzi ijwi rya buri wese ni ingenzi iyo ni ubundi ino anniversaire ya LLP Plus yahujwe n'umunsi wo kurwanya sida ku rwego rw'isi insanganyamatsiko yo ku rwego rw'isi iravuga ngo rate community lead cyangwa se reka ufite virus tera sida ariwe uyobora ibimukorerwa iyo ni insanganyamatsiko ishyirwaho na UNAIDS hamwe na WHO cyangwa se umuryango w'abibumbye ushinzwe ubuzima mu Rwanda rero naho bagafatira kuri iyo bakagira iyo bashyiraho ariho RBC na Ministeri y'Ubuzima ndetse n'abafatanyabikorwa bandi bahurije hamwe insanganyamatsiko ku rwego rw'igihugu iba Every Voice Matters ijwi rya buri wese ni ingenzi ijwi rya MC Buryohe ijwi rya Jean Baptiste ijwi rya Divine turi kumwe ijwi rya DJ uri inyuma yanjye ayo majwi yose ni ingenzi kugira ngo dukumire ubwandu bushya bwa virus tera sida ariko kandi n'uyifite nawe tumwibutse ko gufata imiti ari ingenzi ni ingenzi hanyuma wenda turaza kugaruka gato ya kuri uwo munsi n'ibikorwa bizakorerwaho ariko reka nsubira inyuma gatoya ngire nti hari abantu benshi bibaza ko bakunda kumva ngo virus tera sida ubundi virus tera sida na sida bitandukaniye he virus tera sida ni agakoko gatera sida virusi ni agakoko birumvikana gatera sida aho bitandukanira na sida nuko sida yo ni indwara kamwe ni agakoko kuba ufite virusi ufite ako gakoko mu mubiri ntibivuze ku rwanda numva gakoko abantu hano baraza kuza biraza kuducanga turaza kumva akantu k'agasimba kumva umuserebanya kumve aka virusi nuko mu kinyarwanda wenda gushaka inyito ya nyayo ya virusi mu kinyarwanda rigiye bisa nk'ibigoranyemo ariko virusi itera sida cyangwa se HIV ni yo virusi itera sida ni ukuvuga itera sida noneho bigeze kuri sida ibishyize mu ndimi z'amahanga nibwo usa nkaho wumva ko byumvikanye cyane ariko ngerageje mu kinyarwanda ngenekereje mu kinyarwanda sida ni indwara ni uruhurirane cyangwa se urukomatane rw'indwara zinyuranye zifata umubiri w'umuntu zikamunga abasirikare noneho bikava ku kugira bwa budahangarwa bw'abasirikare bukamungwa bugapfa ukagira uburwayi noneho iyo wagize uburwayi rero nibwo bavuga ngo ufite urwaye sida nibwo bavuga ngo byabaye sida ariko nk'ubu ngubu wihangane MC buryo henga utangeho urugero nk'ubu ngubu ushobora kuba ufite virus tera sida ariko ntabwo nabyemeza kuko sindi muganga ngo mbe nagupime bivuga ngo virus tera sida umuntu wese ashobora kuyigendana ashobora kuba yifite na hariya hanze mu rubyiruko ishobora kuba irimo mu bashobora kuba bayifite ariko kuko bataripimisha ngo bamenye uko bahagaze ntawe uvuga ngo ufite virus tera sida ariko aka kanya uramutse ugize ibyuririzi ukagira ibyuririzi twahita tuvuga ko ufite sida kuko hari ibyuririzi biba byuririzi ufite ishwi n'urwembe ariko hari akantu igihe avuze numva nshaka kumubaza mubaze ntakibazo yaravuze ngo hari igihe ushobora kuba ufite agakoko ariko utarwaye birashoboka ko koko wakagira gute utarwaye birashoboka cyane kuko nanjye ndayifite ariko ntabwo ndwaye sibyo ubwo urabona ko ndi umuntu nk'abandi bose nta kintu ntabwo wonyine wabikeka nk'uko nyine Baptiste yarabivuze ntushobora kuba uyifite ariko nyine ntabwo wayipimisha ijisho kurwara mwavugaga ni kwa kundi uremba niyo bita sida
Okay. Yo warembye nibwo bavuga kurwaye SIDA. Hanyuma bati urubyiruko rwitabiriye gahunda yo wenda yo kubarwa cyangwa se urubyiruko abanyarwanda muri rusange. Gahunda yo kwemera ko ugomba kujya gufata ibyo binini cyangwa umuti bayumva ku kigero kingana gute. Ubu ngubu naka kanya nibyo turimo kugira ngo babyumve. Nubu twaje hano no kugira ngo babyumve. Icya mbere kibanze cyo kwishimira nuko uwipimishije bagasanga afite virus tera sida bakayimusangamo gutangira imiti nako kanya. Bagutangiza imiti gabanya ubukana bwa virus tera sida nubuntu. Ku munyarwanda wese nubuntu. Mu gihugu nubuntu tubishimira leta y'u Rwanda ntabwo umunyarwanda yishyura. Uri ku butaka bw'u Rwanda ntiyishyura iyi miti. Rero imiti gabanya ubukana bwa virus tera sida ni kimwe mu bifasha kubera ko ubundi sida nta muti nta n'urukingo. Ariko aho ubushakashatsi bugeze ubu ngubu bigaragara ko hari imiti yagabanya ubukana. Iyo uyifashe neza ukayifata ku gihe ku masaha ku nama za muganga ukazikurikiza biragufasha kugira ngo virusi igabanuke mu maraso ariko ntishiramo. Oya. Iragabanuka ukagira ubuzima bwiza nkuko Divine yaramaze kubivuga rwose virusi itera sida kuba uyifite ufata imiti ntaho reka mvuge ngo nuwakubona ntiyamenya kuyifite. Cyane. So reka nze kwakira ubutumwa bw'abandi bantu badukurikiye. Hari abantu badukurikiye guys, sida ntahirajya nitwirare cyane cyane abajene bagenzi banje. So niba hari ikibazo wumva wabaza Jean Baptiste uyu mwanya urahari jya kuri WhatsApp nta kibazo, feel free ushyireho amazina yawe cyangwa ntunayashyireho nonaha ariko ugira ikibazo mubaza niba hari icyo ushakoze cyangwa wabaza nka Divine arije wenda cyakubera intandaro yo kubaho neza. Nawamenya hari abantu bagifite ubwoba wa mugani wo kwipimisha kumenya ko bahagaze bavuga ati tsanze se naranduye wenda n'ubundi ntacyo nabankiramira divi urababwira icyo ngabo ubwo butumwa ni uri butange ubundi ubwa mbere agomba kubanza kwitekereza kuko niwe chef w'ubuzima bwiwe cyo nicyo ni chef w'ubuzima bwiwe ni we ugomba kumenya iki cyabyara ingaruka nyine ku mubiri wiwe niba yumva ko hari ikibazo niba yumva ko yaba yanduye virusi itera sida yakwihutira kujya kwipimisha kuko ibyo bizamufasha kugira ngo amenye uko ahagaze mu buzima bwiwe kugira ngo bitaza kwica ejo heza hiwe kuko ejo baranyine kuvuga atyo ngo ntabwo ngenda mfite ubwoba ubu n'ubu se ndamutse nsanze yifite uramutse usanze yifite wagana muganga nyine ukazakurikiza amabwiriza ya muganga kugira ngo nawe ubashe kugira ubuzima bwiza usanze utanayifite rushaho kwirinda kandi urinde na bagenzi bawe kugira ngo nyine tubashe kurwanya ubwandu busa bwa virusi itera sida. Urakoze cyane ngo turaza gukora hirya tugaruke hino noneho nanone tugaruke kuri uriya munsi ese sejo sinabonye amatariki ahura n'ejo ni ku munsi w'ejo n'ejo ngo ejo watubwira zimwe muri activite wenda ziteganyijwe naho uwo munsi uzabera nyirizina. Murakoze. Urugaga nyarwanda rwafite virusi itera sida ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima ndetse na RBC n'abandi bafatanyabikorwa batandukanye tuzizihiza imyaka 20 urugaga nyarwanda rumaze rubayeho. Ejo rero hari ibikorwa bitandukanye bizakorwa bihuje abantu bavuye mu gihugu hose. Icya mbere kizaba gikomeye cyangwa se kinatumye no munsi ubaho no gushimira. Urugaga nyarwanda ruzaba rugiye gushimira cyane bwa mbere leta y'u Rwanda. Leta y'u Rwanda birumvikana iyo tuvuze leta y'u Rwanda tuba tuvuze intore zirusha intambwe yafashije cyangwa se wafashije kugira ngo abanyarwanda babeho nta kato nta hezwa nta hohoterwa kandi buri munyarwanda yishimye ari mu mahoro anezerewe ari we Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ndetse na Madame Jeannette Kagame bagize neza barakoze ndetse tugashimira n'ibigo nderabuzima ibigo nderabuzima birumvikana binyuze muri Minisiteri y'Ubuzima ndetse na RBC nabyo byafashije kukwita ku bafite virusi itera sida mu bihe byari bigoye binakomeye guturuka uko nabivuze kuva 2003 kuza ukagera aho tugeze ubu 2023 muri urwo rugendo rw'imyaka 20
abafite virus tera sida barugendanyemo neza n'ibigo nderabuzima ndetse n'abaganga hakaza gushimira abafatanyabikorwa bafashije kugira ngo urwo rugendo rwose narwo rugerweho hari uburyo bw'amafaranga uburyo bw'imitekerereze bwo kufasha abantu mu bitekerezo ndetse n'ahandi abafatanyabikorwa nabo turabashimira cyane azaba ejo uzaba ari umunsi rero wo kugira ngo tumurike ibyo byose tubivuge dushimire dushimire abafashije bose kugira ngo ubu ngubu ufite virus tera sida abatekanye kandi yishimye afite ubuzima bwiza ibyo birumvikanye ngaho bizabije hasaba n'imyidagaduro nizere cyane kwa mwatumiye n'abahanzi cyane rwose tuzaza tubyine n'abadi cyane na gayo nguko hano mfite raporo y'ishami ry'umuryango w'abibumbye ushinzwe kurwanya sida yasohoye muri Nyakanga uyu mwaka 2023 hanyuma nkabona abonye ku Rwanda rwashyize mu bihugu byabashije kwesa umuhigo wa 1995 iyi mibare isobanuye iki aha icyo ni cyambere cyo kwishimira kuba umuryango w'abibumbye ushinzwe kurwanya sida nawo usohora raporo byasohotse ari bihugu bitanu muri Afrika n'u Rwanda rurimo byabashije kugera ku ntego ya 95 ni intego zishyirwaho n'umuryango w'umuryango ushinzwe kurwanya sida 95 ya mbere ivuga ko abafite virus tera sida 95% bazi uko bahagaze abayifite ni ukuvuga ko bipimishije 95% baripimishije bamenye uko bahagaze nanjye shobonde naripimye ubwo nawe urimo muri 95 ndimo bipimishije nawe 95 urimo Ah. Kwa wuzi kuhagaza liku. Kwa mshidika nyo. Na sezira test rapide rata sisi wazizeo. Nazo ziri zeo. Kwa zikoshina. Hali upimo bijendiru kwa hobdazo. Hali kwa nabjo, ya upimye ukoresheje karaga koresho ko kwipima. Biba byiza ko ukonfirma cyangwa se ubona igisubizo neza ugiye ku muganga. Iyo umaze kwipima ukabona, iyo upimye ukabona ufite virus tera sida. Iyo usanze ufite virus tera sida ni byiza kujya ku muganga bakongera bakagufatira ibindi bizame kugira ngo bamenye neza yuko koko igisubizo wabonye ari 100% ubundi uhita unatangira imiti iyo yari 95 ya mbere noneho 95 ya kabiri babandi bipimi cyangwa se bipimishije bagasanga bafite virus tera sida 95 ya kabiri ivuga ko bose bagiye ku miti ubu batangiye imiti bagira neyifata neza yego barakurikiranwa yego iyo ni ya kabiri noneho babandi 95 bafashe imiti 95 ya gatatu ikavuga ko ingano ya virusi mu maraso yagabanutse ni ukuvuga ko bafashe imiti neza bubahirije gahunda za muganga batisha amasaha neza bituma ingano ya virusi mu maraso aricyo twita viral load suppression cyangwa se charge virale kumanuka kwabyo kugabanuka cyane izo 95 rero izo ntego zishyirwaho n'umuryango w'umuryango ushinzwe kurwanya sida nizo u Rwanda rwarenze rwageze kuri izo 95% ruranazirenga nukuri ku Imana turi iki gihugu cyacu tugira amazi n'imamo y'Imana dufite dushize amanga byose tubikesha ubuyobozi bwiza turashimira ubuyobozi bwiza bw'u Rwanda buturebera ibyiza buri munsi buri munsi niyo mpamvu uyu munsi twahisemo iki kiganiro kubera ko abajene benshi cyangwa abantu benshi muri rusange ari ukuntu tujya tujya tukaniraramo biba ari ngombwa kugira ngo twongere tubahwiture tubabwire ukuntu biba bimeze tuvuga ngo tubikurikirane Divi ugira impano ugira impano talenti ugira talenti nayifite mbwira talent imana yaguhaye talent imana yampaye niyo gukora muri salo gukora muri salo ukora muri salo umuntu ukora muri salo rero mfite amadred adafunze ngiye gukuramo inkofero tuguhe gusa nago ndaje kubyiga neza so ukumba nuko ibintu ingenzi aha nanjye ariko ntago ndaje kwiga nanjye rero nashakaga umfungire magastire gatoya kamfungire vuba dukonfirme DJ fasha TV mufashe mikro amfungira akantu kadatinze urakenera ibyo gufungisha se cyangwa wahita ufunga aho ngaho nsukira dututa urabona ngo mu kiganiro nasa neza ni talent hano isengukira mu rusaku urumva Madrid yanjye arumufatira ari ukuntu Madrid yanjye atarameze neza kandi Imana irahari ariko Divi ko nabonye usa nk'uzi no kubyina
zaramufashe mikoro zaramufashe mikoro kumbyina ariko byibuza ugira uturirimbo ukunda gatuntu tu playlist turatwumva eh utuntu turirimbo uri gukunda nde muri iminsi yo mu Rwanda umuhanzi Israel mbonye Vestina na Dorcas turikizo ngizo sibwarazigira reka mpindukire barebe neza style hano kugira ngo duhindukire gutyo gutyo sibwifatisha Dani ibyari biganiro bibaye gusuka oya sibyo rata kubera urabona batisa imuki impano nayo mu kazi kose irakonta cyane rwose cyane urabona abantu bakeneye kwisukisha abantu bakeneye grife mu kiganiro mba ngomba kuba nanye mfite tutumanye turavanga ha divine umwishyo ariko make arayanca make twarakomeza natwe tukiganirira kubera ko hari nk'ababyeyi wenda nshako nabo tuza kuganiraho gatoya nubwo afata nk'umwana we akavuga ati ndamufungira mu nzu kubera ko afite iki kibazo akanga ko azajya kwisanzura urumva twabonye icyiciro cy'abantu ngo bafite virus itera sida ariko batarwaye sida akaba afite nk'iyo virus ariko ugasanga nk'umubyeyi aramukumira mu buzima bwe hari amahirwe runaka mubuza akazamubuza ntujye mu bandi ntukore iki abo wababwira nk'iki nk'uko twabivuze n'ubundi nubwo tuvuga ngo hari ibyo kwishimira ariko hari n'ibikiriho nanone bigikeneye imbaraga bimwe mu bigikeneye imbaraga harimo akato ndetse n'ihezwa bikigaragara cyane mu miryango nk'uko wari ubivuze hari ababyeyi koko bacyumva yuko umwana ufite virus itera sida adashoboye akumva ko uwo mwana atakina n'abandi atajya mu ishuri ngo yige abo ngabo tubabwira ko rwose bakwiye kumva ko ufite virus itera sida adashoboye ufite virus itera sida arashoboye kandi yakora n'ibikomeye nk'abandi yajya mu ishuri akiga akaba uwa mbere yajya yakora imirimo y'amaboko agaterura nk'abandi ndetse imbaraga yagira zishobora no kuruta neza aho batekereza ko badafite virus itera sida ahandi hagaragara ko kato nihezwa cyane ni mu mashuri mu bigo by'amashuri ibingibi bishingira ku bushakashatsi bwakozwe ntabwo tubivuga ngo wenda ndabivuga nka Baptist oya bishingira ku bushakashatsi bwakozwe bwa Stigma Index yakozwe 2020 igaragaza ko u Rwanda ruri ahantu heza ugereranyije n'ibindi bihugu kuko ruri kuri index ya 13 ni ikintu cyiza rero cyo kwishimira cyane kuko mu byo twishimira nabyo birimo nyine nk'uko nabivuze ariko bigaragara ko mu mashuri akato karacyarimo haracyari ibigo abana bajya ku ishuri atwaye imiti yagenda yagera ku ishuri bajya kumusaka bakamena ibintu hasi imiti imiti urumva iguye umwana ahita yitarutse akamara amezi atatu adafashe imiti iyo amaze amezi atatu adafashe imiti bingana n'uko nyine agiye no kuva kuko afite virus itera sida akajya kukurwara akaremba ibyo rero ni bimwe mu byo dushaka ko nabyo bicika ahandi ni mu bihaye imana ubushakashatsi bugaragaza ko mu bihaye imana ho no kubivuga ubu no kuvuga kuri virus itera sida mu bihaye imana ho bibari nka bimeze nk'ari icyaha urakoze mu minsi ishize nibwo nasobanukiwe ko hari amatorero n'amadini nibwo nagiye mbisobanukirwa ariko ikiriho nuko nabo bakwiye kumva ko ufite virus itera sida ni umukristo wabo ni umuyoboke wabo nawe arimo arashaka kujya mu ijuru nk'abandi nawe arimo yasoma bibiliya yakwigisha yakora imirimo mu itorero cyangwa se mu idini cyangwa se mu rusengero nk'uko abandi bayikora nabo urubyiruko rwabo rurimo rufite virus itera sida rwashyingiranwa rugashaka rukabana na bagenzi cyane rwose mukanabyara n'abana bazima umva niba ufite virus itera sida ntabwo wanduza n'umugabo wawe cyangwa se umugore wawe ugira shiri ndahombye narisiko wabuze umukwe dore Baptiste narisiko ndemeye birangiye ariko mumbwire nyine ibyo bikorwa bite ku buryo utakanduza umugabo bikorwa bite kandi yawe yo kubaka urugo nyine wowe ufite virus itera sida usabwa kunywa umuti neza ugakurikiza
gahunda kwa muganga. Ibyo ngibyo bituma ama virus ashira mu maraso yawe. Hagasigara ka kandi nyine kawakishe kanze gukira. Ibyo ngibyo rero nibyo bigufasha gutunga kuba wabana n'umugabo cyangwa se umugore wawe utamwanduje cyangwa se ukabyara umwana utanduye. Kuko n'umwana ngo baramukurikirana. Kuva umugore atwite kugeza agize imyaka ibiri. Kuva samye umugore kugeza umwana agize imyaka ibiri. Niyo minsi igihumbi. Biraryoshye cyane murwo imisozi igihumbi abanyarwanda bacu ni uburyohe RP plus nayo ni uburyohe turabashimiye cyane cyane ariko Jean Baptiste ndashaka kubona ikibazo nanone zo kunsona ko nabonye uri umuhanga mu kubwira abajene bacu badukurikiye umujene utarandura uramubwira iki abeho gute umujene ukurikiye tekova cyangwa umunyarwanda ukurikiye tekova akora iki ndabanza ngushimire urakoze kuvuga ko ndi umuhanga ubwo nabari barabyumvise ko ndi umuhanga urakoze cyane ubwo akangaka yimusiburyo he nyina akankuriye yego abatarandura virus itera sida cyangwa se abadafite virus itera sida kakanya icyo mbashishikariza cyambere ni ukujya kwipimisha icyambere babanze bipimishe bamenye uko bahagaze ntago warindi ibyo utazi babanze bipimisha bamenye uko bahagaze ubwo nawe na DJ uri inyuma yanjye nanjye mbikoresha kenshi birumvikana nk'ubibamo nipimisha kenshi kugira ngo tumenye uko duhagaze nabo rero ni byiza ko babanze bakamenya uko bahagaze icya kabiri nubwo n'umuntu atambuka utambutse wese burya uyu mutekerezamo wumve ko afite virus itera sida nimbona bizagufasha kwirinda bizagufasha kwirinda ako zikari ibyo kumbe sawa noneho na wa mukobwa mwari kubonana ku mugoroba wibuka agakingirizo ntacyo bitwaye niba kwifata byanze wibuka agakingirizo nose mbuguze ya test rapide muri farumasi nkanza kumupima ukabanza ukamupima ntabwo byahita bipfa gukunda ariko numvise ko cyane pe nshobora gukoresha test simbe nyifite mu maraso yanjye ngasaba nyine kuba bakoresheje bya byuma nyine bakoresha kwa muganga kugira ngo bayibone iriya test ntabwo igipfa kuyibona gutyo abyumvise rero dufite kuba twarabeshywe tugasanga reka tubivugeho gato kuri test self test cyangwa se kariya k'umuntu bakora bipimisha ntabwo kemerewe gukoreshwa ku muntu ufite virus itera sida ni ukuvuga umuntu uzi uko ahagaze akaba afite virus itera sida akaba afata imiti ntabwo ari byo rwose kuyikoresha ntabwo ari byo kuyikoresha kubera ko n'ubundi wowe usanzwe uzi uko uhagaze rero si ngombwa kongera kujya kwipimisha keretse uramutse kubera ko hari reka tuvuge ibyo abajeni bavuga ni ibiri ku mihanda nk'uko mubivuga ibyo abajeni bavuga ibiri ku mihanda nuko iyo ushobora kwipima wari usanzwe ufata imiti virusi zaragabanutse ku kigero reka mbyite ikigero cyiza cyane aho tuvuga ngo uri munsi ya 20 icyo iyo zagabanutse gutyo ukipima iriya self test ikwereka ko nta virusi ufite nta zirimo icyo gihe rero hari igihe uhita ukavuga uti narakize nta virusi itera sida ngifite ugahita ureka n'imiti iyo uretse imiti igihe gito cyonyine ziba zongeye zikiyongera niyo mpamvu rero umuntu ufite virusi itera sida rwose turabibasaba n'abandi bamenye uko bahagaze bagasanga bafite virusi itera sida bagatangira imiti ntibagakoreshe test rapide icyo nicyo hari umuntu wabaje akabazo ntabwo twakarenze ingohe ati mwiriwe neza ese ibimenyetso hari icyo dukasemo ati mwiriwe neza ese ibimenyetso bigaragaza kuyirwaye ni ibihe hari ibimenyetso bihari fatizo wenda ku buryo umuntu yajya avuga ati byuririza ibyaje ubu ni umutega abantu bakunda kwitega bakavuga ngo numve ibimenyetso nimara kumva ibimenyetso ndahita ndeba imusi buryohe mbone ko ashobora kuba yifite ariko fata chance nawe umuze kuko wamugane urareba ukavuga ati bavuze ko ikimenyetso cya mbere urwara agasebe ku munwa yego eletriki ejo bundi yaje agafite n'urugero ati bavuze ko umuntu arwara uduheri wenda ku mugongo
Ati umutwe ngudashira cyangwa inkorora ngo cyakurwara kuryama ukabira ibyuye icyo kintu mbabarira udukemurira iki kibazo kabisa kirangire nibyo nari impereyeho ndimo kubabwira mbabwira ko ari umutego abantu bitega ni umutego abantu bitega hari nyine hari ibyo abantu babeshya tubyita misconception cyangwa se ibyo abantu bibeshya ngo kubunanutse ngo gufite virus itera sida kuba wabyibushye cyane ngo ushobora kuba uyifite ngo kuba se ngo ufite iminwa y'umutuku ngo ushobora kuba uyifite kuba ngo wakoroye navuze ngo ibyo ndimo kuvuga ni ibivugwa hano ku mihanda ni ibivugwa ku mihanda ariko ntabwo ari byo kugira ngo umenye ko ufite virus itera sida nabivuze nuko ipimisha muganga akakubwira ngo urayifite noneho rero ikizatuma uyirwara ukarwara sida noneho nuko uzareka imiti cyangwa ntuyifate ku buryo no kutamenya ukuri ko aho uhagaze ndumva aricyo kibazo ahubwo nyamukuru cyane nicyo kibazo nyamukuru ku munsi w'ejo azaba hari amateste yego na kondomu zizaba zihari baba tugende tugende ese abantu bazaza n'abantu bose cyangwa mufite abantu mwatumye nk'umuntu mudukurikiye uvuga ati kiriya kirori ngomba kubamo cya LP Place yego yaza gutya kizana akavuga ati nari ntacyo ikirori ngiye ikirori cyangwa se umunsi mukuru uzabera muri Kigali Convention Center hari abatumiwe bamenyeshejwe bazaza hari abatumiwe bazaza birumvikana ntabwo Kigali Convention Center abanyarwanda bose bayuzura ariko nk'uko turi ku Isibo TV mwe muramutse muje ntabwo twabasubiza inyuma kuko mugomba kuza mukanereka isi yose nyine byakorewe aho ngaho rero mwe ntitwabasubiza inyuma ni karibu nzaza karibu rwose nzaza rutunzabanje kwifatira njemo nawe nzakuzanira muno nzazanira Dani nzazanira inshuti zanjye z'inyamirambo aha yego rero anniversaire ni kuri Kigali Convention Center tuzatangira saa 8 nibwo izaba itangiye ariko birumvikana kuko abashyitsi bazava mu gihugu hose n'abatumye bazava mu gihugu hose mu turere uko ari 30 nabivuze ko nugushimira rero ntago dushimira umuntu umwe dushimira igihugu cyose rero bazaza kugera mu masaha 8 bazaba bamaze kugeramo dutangira ikirori ubundi nkuko mubivuga tuhatwike tuzahashomeka ni yare nubundi cyangwa tuzawatsa hanyuma Agastire Divine yamfungiye mwagahamanota ngahe abantu bakurikiye takeover namwe muri studio turi kibanza ukarebe neza Agastire Divine ni muzima cyane ego hano akazi ntago twaburara oya imana ntago twabwirirwa ihari habe batiste imana ntago twabwirirwana ahubwo wasinya sheke wakora mu cyarazo so byari byiza kubana namwe byari byiza kuganira namwe sinzi niba hari icyo nsize inyuma wenda kugira ngo nacyo tukibwira abanyarwanda ubundi mbarekure mujye kwitegura ndahera kuri Divine niba ari ubutumwa ushaka gutanga hari icyo umva wabwira abajene abakobwa abatipe ubabwire wibuke no kubabwira kwirinda cyane yego murakoze cyane kandi ndabashimira cyane kuba umwana twakiriye hano ikintu nabwira urubyiruko abajene bagenzi banjye inkumi abasore abakobwa nyine nuko icya mbere ni ukubanza kumenya uko bahagaze nyine kujya kwipimisha sida nyine yango bamenye uko bahagaze mu buzima bwabo yango bibafashe kwirinda nyine nk'abashefu mu buzima bwabo ikindi nabwira ku bantu wenda bafite virusi itera sida ni uko bagomba kubwiza kuri bagenzi bapatina babo cyangwa se abasheri babo kugira ngo bize kugenda neza kuko hari igihe usanga hari umuntu washakanye tuvuge wenda umuhungu yashakanye n'umukobwa amwishe sitati ziwe bageze niyo bashakana wenda umugabo abimenye wenda bagiye kubyara nanone aracyabihakana oya mube wamubwizanya ukuri kuko wamwemeje kubana ubuziraherezo icyo ni cyo kindi navuga ikindi nyine ndabashimiye cyane kuba mwatwakiriye murakoze cyane akaririmbo uri gukunda muri iyi minsi kitwa
Naka papi kreva. Papi kreva. Kati ngi papi kreva ramu fite. Mushaka. Papi kreva. Ula kuzi cha ne divitra mushimi. Bakita gute. Bakita gute kuri mbo. Nivuniye. Mushira mani Yesu anzi wanjize kuba umuvandimwe wiwe. Ni Yesu wamugize kuba umuvandimwe wiwe. Ngabona no yure kandi warabatijwe ejo bundi. Tabari kibazo gikomeye cyane. Okay, Jean Baptiste turagushimiye cyane ariko ni wogiye kudushiraho icyo bita umupfundikizo ku kiganiro cyacu. Bwira abajene duhwiture, bwira aba mama, bwira aba papa, bwira aba type, bwira ababire bose bitware gute muri ubu buzima bwo kwirinda sida. Abajene reka mpere ko bajene mbibutse ko nkuko Divine yabivuze ubuzima n'ubwabo ibishuko ni byinshi hano hanze ndetse n'ibyatuma ubu ngubu bikurura abantu byabaye byinshi bikurura abantu harimo ibirori byinshi bisigaye bitegurwa birumvikana agafaranga nako nkamwe muragafite bituma mugira byinshi mujyamo bibahuza nk'urubyiruko ariko ni byiza kwibuka kwirinda ukibuka ko nubwo intege zabanye udukingirizo turahari igihugu kibwose ntako kiba kitagize ngo tuboneke hari n'utwubuntu n'ukura bikura urabivuze nibyo naringiye kuvuga ko hari utuzu twinshi twagiye dushyirwaho dutanga aho abantu bagenda bagafata udukingirizo ikindi ku rubyiruko ni byiza ko nanone mumenye uko muhagaze mwitabire kwipimisha abasanze bafite virus itera sida batangira imiti iyo yifashe neza ugira ubuzima bwiza bimaze kuvugwa ko uranashaka rwose ukabyara abana badafite virus itera sida ababyeyi nabo ni byiza ko ababyeyi bamenya neza ko umwana ufite virus itera sida ari umwana nk'abandi ni umwana wagera kuri byinshi kandi nawe ufite intumbero y'ibyo ashaka kuzageraho nawe afite inzozi akiri muto zo kuzaba perezida afite inzozi akiri muto zo kuzaba ministre afite inzozi akiri muto zo kuzaba nka MC buryohe turi kumwe aha ngaha afite inzozi zo kuzaba nka pilot n'abandi rero ni byiza kufasha uwo mwana kugira ngo nawe azagere ku nzozi ze utarebye kuko bafite virus itera sida RRP plus nk'urugaga nyarwanda rw'abafite virus itera sida turashimira ntabwo twasoza tudashimiye leta y'u Rwanda yakoze ibishoboka byose kugira ngo ufite virus itera sida akomeze kubaho neza abafite virus itera sida nabo uruhare ni urwabo bahawe byose bahawe ibishoboka imiti irahari ni ubuntu ndetse bahabwa n'umwanya wo kuvuga kugira ngo bavuge ibibakorerwa ibyo bahura nabyo urubuga bararufite rero ni byiza ko nabo bakoresha urwo rubuga neza bakiteza imbere bakagira ubuzima bwiza ariko kandi n'imiryango yabo ikabaho neza ejo ni anniversaire abatumiwe ni karibu rwose bazaze kandi bazahagerera igihe kugira ngo twishime tunezerwe ndi hano nshimire na bagenzi banjye b'abakozi nshimire abakozi bagenzi banjye urugaga nyarwanda rw'abafite virus itera sida batugirira icyizere nk'abakozi bakemera ko dukora byinshi kandi byiza rero nabo ndabashimiye ku ruhare rwabo muri ino myaka 20 nabo bagize byinshi kandi byiza bikomeye murakoze cyane byinshi byiza kandi bikomeye natwe turashimira cyane LLP please mukomeze mutere imbere n'imyaka 50 izagere n'ijana yose izagera nyuma gahunda tuzakomeza ku munsi w'ejo reka nsabe ku buhanga bw'ibyuma batuzamurire iyi jingo cyangwa iki kirango kigaragaza by'uyu munsi we uzaba ku munsi w'ejo nyuma turagaruka mu kanya na mixed DJ Trick turacyahari ariko Trick dufite ideni ry'umuntu indirimbo wayibonye reka ishyire mumve ko ari iyo ngiyo niyo ngiyo nari niko uri yitwa gute Sejamos jamais
giciro kugira ngo kabane mu bwange amazigiye kiye mu ruzerero naziyo njya kuri uyu muye ndi wari kubikora ni Yesu ndi wari kubikora ni Yesu yangize imbunda yinduka ni ibihamya by'uko ashoboye uwari kubishobora na wundi ni Yesu ndi wari kubikora ni Yesu ndi wari kubikora ni Yesu yageze mu ndahinduka ni ibihamya by'uko ashoboye uwari kubishobora na wundi ni Yesu yageze mu ndahinduka ni ibihamya by'uko ashoboye uwari kubishobora na wundi ni Yesu. None tugire tuti bravo so turayiriye vibe turayiriye reka tubashimire cyane ni dushyiremo ubwo butumwa hanyuma DJ Trick afite mix y'imbaraga ama request mwanditse musaba indirimbo nayamuhaye ahagije aragarukana vibe ni take over MC buryo DJ Trick turaje tariki ya mbere kugeza buri mwaka u Rwanda rwifatanya n'isi yose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga wo kurwanya sida uyu mwaka mu Rwanda insanganyamatsiko iragira iti uruhare rwa buri wese ni ingenzi umuhango wo kwizihiza uyu munsi uzabera mu mujyi wa Kigali muri Kigali Convention Center tariki ya 30 Gushyingo umwaka wa 2023 guhera saa 3 za mu gitondo kuri uyu munsi hateganyijwe imurikabikorwa rizatangirwamo udukoresho two kwipima virusi itera sida n'udukingirizo ndetse hanatangwa inama zitandukanye zo kwirinda no kurwanya virusi itera sida uyu rero ni umwanya mwiza wo kongera kwibutsa abaturarwanda muri rusange uruhare rwacu mu kurwanya virusi itera sida sida iracyariho ntaho yagiye tukaba rero tugomba gukomeza guhuza imbaraga mu kuyirwanya nidushyira hamwe nta kabuza sida tuzayitsinda ubu butumwa ni ubwa minisiteri y'ubuzima ibinyujije mu kigo cy'igihugu gishinzwe ubuzima RBC ishami rishinzwe kurwanya sida